akaba umugabo witwa sinzi na bisoma Juma Jax cyase ni Juma Jux cyase ari Juma Jix sinzi uko ririya Jux babisoma wakaba asanzwe akorana na Hennessy kuba mubonye mu Rwanda bamubonye bibajije ikintu yaje gukora I Kigali yego ndetse benshi bimubona avibinga cyane cyane na Aria Cool ninde muntu mu Rwanda twakorana cyaze kuko hari gihaba inama yenda abantu bashinzwe marketing niki mu Rwanda ariko bagasanga ibyaho biritwara kunywa Hennessy turabyerekana abari inkuru imwe mu masezerano witwa Kenny Sora sinya haba harimo na Hennessy yo kuririmba yo nyini yo ntago wamutumira nta Hennessy kandi akabifotora akabyamamaza abagiye mu kabari wese wicaye imbere y'icupa rya Hennessy arafotora nanjye ariko ngiye kuzajya mfotora nawe ngo ejo ni bwo bwa mbere wayinyweyeho papa we na mama we bapfana iki bapfana inshingano hari umwana wabajije mu kizami bahetse gato muri primaire urabona hari ukuntu bajyaga baduha imigani mu bizamini bisakuza baramubaza baramubaje ngo ese na nyoko bapfaga iki mu by'ukuri uwo mugani bawica ngo ni akayuzi ko mu rumi umwana yanditseho ngo bapfaga iposho ariko biranahura nabyo none se akayuzi ko muri wo akayuzi ko mu rubi kari kameze ko nkabona akayuzi kandi urubibi n'ahantu ibintu bihurira ni mwigabaniro DC TV Rwanda ndabasuhuje ndiyemwe mbaye nikaze nimwe tubana umunsi kundi nimwe mukunda mukanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu gatanu kuri gatanu ni DC TV Rwanda yeho nitwa Romeo Janvier ndi kumwe na Crema DC niyigaba Crema umeze fresh ndahunda shimu horaho ko ntagategeye wagira ngo ntabonye aka mu gitondo musore wanjye sinabonye aka mu gitondo ya kareti nyine akagati ariko twa mu gitondo ndi imbaraga z'umuntu azikura mu byo afata mu gitondo none ngo nanjye mba wagira ngo ntaka mu gitondo kabisa naka breakfast bavuga se naka mu gitondo naka breakfast aranci ya mu gitondo okay mu gitondo se nyine ko ugategura ataraboneka ngo dite ibiryo bitegura ibiryo na gaho nyumvira uze gaho mwanze ntore ziri kumwe ntore ariko ndabonye ejo baramuhamagaye no kuririmba yaratumijwe ze drop baramutumije cyane rwose nibyo navugaga ejo bundi ku isibo niko ntabwo ushobora gutukana kuriya ngo bikundi muziki nuko urumva biriya hari giye biba biri muri genre ya hip hop ndetse no biri no muri culture yayo ariko dufite umuco natwe nyarwanda yego binagoranye cyane ufite ukuntu doze mu gihe nibyo navugaga mu minsi yashize aba bantu bakuru bajejwe umuco batubabari natwe twongeremo amagambo mashyashya
nibumva gutwika ntibamenye ko ari essence tugiye guca yego nibumva ngo hahiye nibumva ngo ngutemo nibumva ngo kiri gute nibumva ngo wagwani bumve nyine izo mvugo kutwo natwe turazivuga tukazumva uri kubyumva ko zimisha kazi noneho ko zimisha kazi zumva ariko zimisha kazi nibyo byo byenyine ndi kukubwira ya myumvire yabo bagifite kuvuga ngo umuco nyarwanda kandi nuwo muco nyarwanda si bo bawuremye hari abandi bawuremye hari n'abandi nabo baravuga ubundi ngo ntasitagira bu yego hari byo igihe gihe bakora ibyo ngibyo hari gihe nabandi nabo batekerezaga ko ari abu so bakagombye kutureka rero natwe tukagira ibintu tuzana tugakereye ibintu bishyashya biragoye rero biragoye kuba waririmba ibintu nka biriya bihabanye n'umuco nyarwanda ngo bizagwa amahoro nago byakunda nago byakunda nibyo navugaga mvuga nti wagatukanye rwose ukivuga ibigukavuga ati wafunze umutwe wibagirwa inyuma ukagira ute ntaguru nta kosi wakoze iryo wakoze rihwanye na daso sava wafunze umutwe wibagirwa inyuma inyuma ngo baraharangaje ibihugu ni ibigome ariko urumva mwishwe ibintu bavuga ngo mfunze umutwe nka beto z'i Madrid yego undi ati wafuga ati ibyo ndabyemera umutwe urafunze ariko nyuma hararangaye niyo mpamvu ibyo turemera yego ariko se kandi koko ukahita ubona nk'ubutumwa bwa Moses buvuga ati ndashaka ndifuza kubana nawe ubuzima bwanjye bwose ndakunyotewe ukimara yahagira ishaka amazi afutse niko nanjye ngushakashaka kuko ngufiti inyota amazi afutse amazi afutse kandi abari ahantu bafukuye ngaho nzikinga gufuka ngaho nyumvire nyumvire amazi afutse ni amazi reka ngo nk'urugero kera nk'abantu bo mu cyaro kangwe nk'urugero nk'ahantu gitwe twavomaga twebwe hari ahantu mu rutare yego ariko ruri nk'ahantu munsi y'umukingo iruhande rwaho hateye igiti urumva icyo giti cyasaga n'ikiyaryamye hejuru ku buryo izuba ritayajyamo ngo ashyushye noneho wajya kuvoma ugasanga nyine cyakonje yarafutse ameze neza amazi afutse ntabwo amara inyota ngaho nyine amazi afutse ntabwo amara inyota urushaka ashyushye urumva amazi ashyushye nyine yafirimo akazu yaza afutse aryana mu menyo kandi ntabwo uzi ko amazi akonje aryana mu menyo ndetse nabwo uzwi ngo tubwira kwirinda kunywa ibintu bikonje ok iyo umuntu yasaraye anywa amazi ameze ate anywa amazi ashyushye nuko rero none si wasaraye lo ero purwa hari igihe wisaraza ukunda ubona amazi ashyushye ukigira imvu ariko ngo umuntu witwa Musoni araguhitana aranyita arakurwaye ngo yambwiye ati nkigera i Kigali uzampe mikoro ngo nushaka turi kuri eyapoti uzashinge kamera ngo ngiye mbanze nguhe akazi kose nari ndiye ntanameho hambaga imwiribwa n'abantu bangaye tubwizanye urukuri akambaga yazanye ntago icyamubaje ari uko arangara akazi yakora ni ukuntu atariye najya ari i Kigali rwose nzamuhostinga ubundi aze aca impaka atubwire ibya icyo kiganiro tuzagikora Janvier adahari n'ubundi sinza ntampari rwose abanza duhido nido kuko yambwira ngo utuntu tw'udusheke n'utuneke iminota icumi kizamara kuri YouTube na cano bizajyana anakore kamanze nishinganishe ndabarega kunsebya no kumarabika no kuguharabika nubwo ntazi ibyo muzavuga ntagari ibirago bikiri mu kitabo cy'amategeko kandi byaha mu Rwanda noneze Jean Paul ko oya Jean Paul yazize gutukana mu ruhame no gukanga gukoresha ikangisho ku watanze amakuru gutukana ni cyaha mbonezamubano
gutukana ntago ari icyamboneza mubano, niyo mpamvu na zo trap ejo yitabye urwego rubikurikira. Gusebanya nicyo cyamboneza, gusebanya nicyo cyakitabamo. Uretse ahantu cyemewe ni ku mukuru w'igihugu, uburito gutukana ku mukuru w'igihugu. We yarabyisabye ati mujye mubareka abantu ke. Ah, kosha baratinyuka. Baba batinyuka. Nashinge babona se bari yabo anze niki. Ngarunga kine n'umuntu ugize. Ukagira n'umuntu ugize byo ntukabitindo. Gusebanya buriya ntari bi. Gusebanya. Uvuga nti kerema mu muntu buriya aresha. N'umuntu buriya wibeshya akajya gutanga ikirego muri ribu akandika ati yaransebeje. Automatically bahita bamusomera itegeko. Ahubwo wenda kereka bibaye gutangaza. Ahubwo nyine wumva ikibazo rero kiba. Wumve ibintu biba biri mu mategeko. Suba ko icyo kitarimo. Yego. Ariko harimo ikitwa kwangisha umuntu abandi. Yego. Kwangisha umuntu mu Rwanda. Ngo gutesha agaciro ikiremwa muntu. Ngo ya nyine uri kuvuga ushobora kujya kutanga ikirego ngo ngewe amagambo Janvier yamvuzeho anesha agaciro. Bite n'akazi. Ntagari ukunsebya. Ntagari ukunsebya. Wumve. Ushobora kujya kuvuga ngo yantutse mu ruhame. Ushobora kujya kuvuga ngo nyangishije abantu nyine. Kwangisha abantu kirimo nacyo nyine icyo ni icyaha. None se ikibazo kimwe. Ngiye ikibazo mba nibaza ni kimwe. Uburi ushobora kuba gukunda. Kwa mungani mirayo kwa wano wakunda. Wakunda kwa mungani. Kwa kwanga. Kwa mungani wajie kunde kwa. I'm going to go to the house. Bundi mu mugenza cyaya yaramaje ati se ese koko ntaguriyo kugira ngo tubone aho duhera cyangwa aho yego kuko barakubaza koko ese koko yaragututse nti yego yantutse ukuntu kunoko ese yaragusebeje yarabanje arabisobanura byose yego cyaramaze ngo ese ntaguriyo koko shuko yangisha abantu none kiremo ngo ngazariga kumangisha abantu yewe se ajyese abantu baranyanga uri ngiye narabwinda nabisubiramo naka kanya njyewe umuntu umwe wanyanga bikambabaza ni mama wenyine abandi bose narababwiye mbahingiye ndababwiye nti ndimba ati abantu bamukunda gafungwa ni bangahe batonze umurongo bajya kumusura umugore se kera umugore akwanze umugore wakwanze umugore ashareka nyereka guta muri duhere utaragira ibyo wisoreza kabaze kwihera imu ariko n'umugore nareka gusubiza umugore buriya umugore buriya nta sano marasomo bamufita ngiyego nibyo sibyo muhura avuye aha navuya icyo mukora ikintu kibaho ni guhuza genetics yego mugahuza abe muhuza isano udafite ukuntu wasobanura umu papa we na mama we bapfana iki bapfana inshingano ari umwana wabajije mu kizami bahetse gato muri primaire urabona hari ukuntu bajyaga baduha imigani mu bizamini bizakuza baramubaza barabajije ngo so na nyoko bapfaga iki mu by'ukuri uwo mugani bawica ngo ni akayuzi ko mu rurimi umwana yanditseho ngo bapfaga iposho ahita yibuka icyo gihe koko bashwanya ati ntusige iposho mu by'ukuri ni ukuri ko imana abarimo bakosora abana bacu bajye bumva opinion zabo ariko aho ngaho uwo mwana ntabwo wamwima iminuzi ntabwo wamwima amanota gifite abiri namuhariye ushobora kumuha rimwe ry'uko we yahise yiyumvira papa we na mama wenyine kandi aho uri nk'umwarimu wahita wumva ko abo bantu bahorana intonganya bagira intonganya mu rugo rwabo
kituga ta umwana ahubwo akwiye kuganirizwa oya nazo kuganiriza umwana kuganiriza umwana tibyo bintu ubona yenda ntukabyiteho cyase ntukabihu mwanya cyase ntukagira ute kugira ngo atazabikuriramo bikamwanjye ariko biranahura nabyo none se akayuzi ko muri wo akayuzi ko muri akayuzi ko muri wiri kandi kari kameze ngukabona eh akayuzi kandi urubibi n'ahantu bihurira ni mwigabaniro nyarwanda n'abahagokerewe natahe ariko uziko mbitekereje akazi ko mu rubibi rero ako gusobanurira ibyari ibyo udashaka kuzanamo ibyo bintu by'ibishego byawe akazi ko mu rubibi nuwango uruyuzi uraruzi subundi uruyuzi rumwe ruvamo ruva idegede ruvamo idegede cyangwa se imyungu idegede n'igihaza bitandukanye mbere na mbere ibyo bintu twabivuzeho nge na n'ubu ntago nda idegede igihaza umwungu umwungu ndawuzi umwungu n'umwe umeze muremure gutya rero igihaza se igihaza n'iki igihaza gye icyo nzi nuko byose twabiryaga aravuga ngo ngidegede ngo cyangwa ngo umwungu igihaza akashaka umwungu ndanagukumbuye byo ntago byabura sineruka nuko nange nkumbuye pizza murakumbura ibyazi akayuzi urumva akayuzi ko mu rubibi urwango ni ka kayuzi kagiye hagati y'imirima yanyu ahantu ihurira noneho uruyuzi rushobora kwera rukarandarandira iwawe kandi rwururimo hagati noneho wowe ukazibe cyase nandi mashami akaba yahinguka ku murima wanyu noneho wakwibeshya ngo umungu nuwanyi hari agafoto nigeze kubona nkuko tuvuge hariya ku gipangu hateye nk'intoki noneho igitoki kimwe kiragwa kirenga oya cyaraguye insina yaracitse kirenga igipangu igitoki kijya mu indani mu rugo nuvuga ngo insina iteye hanze igitoki cyerera iwanjye igitoki ni cyane igitoki ni cyange insina ni yuri urumva akayuzi dukomeze ako kayuzi rero iyo keraga kujya kugasarura byabaga intambara umwe ati nakandi undi ati nakandi ariko ahantu habera ijisho rero ari naho nibaza ko umugabo n'umugore baba babana mu nzu bapfaga iki ako urwo rubi niyo kibazo nari ngufitiye ko umurima ari uwabo akayuzi kagiye mu rubibi guteka akaba k'umugabo kuki batavuze kuburyo bagapfara ako abanyarwanda ni babi uzi ko ibyo bintu mbitekereje ni inzuzi zinaryoha buriya tubizi dukaranze oya ntabwo ndaturya ariko ejo hari umuntu nasanze ari kuduhekenya rwose nk'ubunyobwa niko baturya n'ubundi baradushyira ku isafuriya bakadukaranga nk'ubunyobwa bakaturya kayuzi ko mu rubibi akayuzi rero ko mu rubibi aho ukuntu bakise akayuzi akayuzi ko mu rubibi ni mwigabanisha rambiye niba wowe imana yarambiye ku buryo ikintu icyo ari cyo cyose ashobora kukibyaza umusaruro mu mitekerereze ahubwo ni umuhanga nanjye mbitekerejeho rwose numva ko ako kantu bari bakwiye kugapfa ntabwo bapfuye ubusa nubwo bakisaka ariko bari bakwiye kugapfa kabisa oya ntabwo bapfuye ubusa aho ngaho ubwo kuko turi ku mugore uti umbwira ati papa wawe na mama wawe bapfa n'ikiriya sano bafitanye ni irihe papa wawe na mama wawe nta kintu buriya bapfana yego icyo bapfana ni wowe wavuyemo uri kubyumva ndimo ndabyumva ikintu kiba kiriho ni iki habaho ikintu bagirana isano iri mu muyaga icyo bita feelings yego kuko nkubwiye ngo nyereka feelings zawe ntabwo waziterura ngo uzereke umuntu noneho bikaba bikiharira kuko uhitamo uwo uzigirira mukanabana mukazihuza ngufitiye feelings zatuma tubana nanjye zatuma tubana hanyuma rero iyo hajeho gukunda hari inkundo zitandukanye hari urukundo ukunda umujama mugenzi wawe uvuga turi umutipe twasangira agacupa twagira ite muri inshuti hari urukundo ukunda abo muvindimwe
ushobora no kumara imyaka n'imyaka yawe utarabwira mushiki wawe kumukunda yego cyane eh mu mwaka kanye ndamutse nkubwira ndika message andike mushiki wawe ati ndagukunda papa mugo ati muturasangira gacupa kamaze kungeramo ndavuga ndica papa ndagukunda narambira ngo bakuryamishe wasinze Nala nungu mudukuriki ngiye kubaha ikizami kandi muzagikore mumpe feedback kuri Instagram yanjye DC17 Fata telefone yawe wandikire mushiki wawe niwe umufite cyangwa wandikire musaza wawe umuvindimo biologically yego umubwire uti ndagukunda uzi ko nagusubiza ume screenshot ukagusubije yagusubiza ngo reba neza nimero handiki eh cyakoze cyabye cinuko basubiza reba neza nimero wandikiye cyangwa se ufite iki kibazo cyangwa zahubwira ati mbwira icyo nkeneyeho utarambwira utwo tugambo mbwira icyo ukeneye nkanjye ahita mbwira iyo message yari iyobye yisiba umugore watayibona umuntu uriya message yisiba umugore watayibona utaza kwisenyera cyari imikino umwana abantu batagira ariko byumva noneho urwo rukundo kandi reka mubwize ukuri hagize ikintu kimubaho n'umutwe bawe umene ujya kurwana mushiki wawe hakaba urukundo rw'ababyeyi n'umwana rero ariko ababyeyi babagore buriya ntibazakubeshye nta mugabo ubyara ngenge mbivuga gutyo icyo mukora nukohereza ziriya gahunda zikagerayo zikiforma mu janvier akavuka ariko kukwereka ADN n'uturema ngingo nyine turaho uba wohereje nyine nitwe duca muhariye niyo ariko uzarebe umwana akamarana na nyina amezi 9 mu nda bagendana barya bimwe basangira banywa bimwe no kuvuka gasohoka bagifatanye uri kubyumva kakaboro bakata ko mu mukono makita urura niki no kita gukira ndakibiye kaba gafatanyije umukondo w'umwana na mama we bakita gukira kandi kubura umwana ariramo warubize eh kare ya niko gacimo cyo kurya byo kurya byo umwana eh ayitangukiwe ayitangukiye ndayibagiwe ariko nkondo y'umurasa nkondo y'umurasa n'indwara eh nkondo y'umurasa n'indwara ariko munyumvira iki cyangwa se mpamvu nyine ariko ubujya kintu nta kintu cyo mu gifaransa nzongera gukora narababonye ntimwambonye prostate ni kintu ntuwe prostate eh prostate ni ziriya gahunda zo hepfo z'abagabo urabizi ntinenze neza oya nezwe prostate ari indwara irwara iba muri gahunda bavuga kanseri ya prostate cyangwa se gahunda prostate ni ziriya gahunda buri utazifite ntiwakwijajara ni moteri ni moteri ariko oya ni imbaraga zose zituruka kandi ureba ni bari abarinzi babiri niba baguma no gushungera oya kimuzirikara agiye ku rugamba niba baguma barinze urumva ni ukuvuga ngo tuvuge n'urugero nk'abasirikare bagiye ku rugamba ntabwo bashobora kubura abasirikare baguma barinze ikigo baturutseho barareba basigara ku marembo niho bakira amakuru ati twaje amahoro bameze nka mbonye ati naraye ku marembo y'ijuru bayarara aho paka mbonye aragoye genda baherekeje intwari yikomanga ku gituza genda ivuga ati ndamwica ndica umuntu ariko uko arwana kose isaha ntigera ntabwo yagira hari abantu mu minota 5 kuba turangije gukokinga oya byose gahunda zose wowe byose yabikuyemo muri itanu unitayeho gati ngira urugamba ndarutsinzwe sigiye guta umwanya aha hantu imbaraga ndazitera icyako wavuga ariko uzi kuri burutsindwe mwiruhirize iki kurwana biraryoha kumvuze icyo nama duteranyaga ngo naramwemeje meza wagarutse ute yabaye kwemeza waje uko watashye kuba ziriya gahunda ziba ziri kumva mwidegembya ngo waremeje zikakubaza ati ko narindi ku marembo nirebera wagarutse wagarutse ugihagaze se ngo tuvuge byibuze ugarutse uhagaze bwuma umusirikare wamurasakaza adandabirana n'amaguru atabasha guhagarara hasi
ari bavize nk'umusirikare bari bavize nk'aba musirikare batangije urugamba ehana yikomanga kugituza cyangwa umwe wabwiragaho muri bibiri abohereje kuri frontline agahita rugwaho ati gendugweho eh rero bariya rero bahora bahagazira niyo moteri nayo natanga imbaraga zo kuvuga ngo komeza usukume karakaru nakibagiwe ariko uri inyuma nzukuntu kugatandukanya n'umwana babyita byita kugenya urubizi kugenya reka warabyaye nge sindabyara ahubwo biratangaje kutakaza naze nari nkarimo arukarimo nyine ndabyaye dore se si wabyawe nawe ariko wakaciye mu bugo ngiyewe nari nkiri muto wowe wavutse ukuza abantu bo mu cyaro bo mu majyaruguru muvuka mureba abantu bita banzamwita kuze muvuka mukuze urumva iyo niyo sano iyo umubyeyi n'umwana hanyuma ni nayo buriya ifite agaciro kanini muri ubu buzima niyo mpamvu mubwira ni aho wajya hose niwa buri ikigoryi nyukasigara gukunda akantu June yageze kuvuga ngo nta mugore n'umwe ku isi kuno umugabo w'umukene uretse nyine ariko na mama n'ukubura uko agira oya none abavuga ati abana babandi dore ibyo barimo nyine naherekeje abandi kubyara nawe nyine ndo kwabo ngo ibyaye kibira kirigata nta kundi ya ntago yakujugunye so hakaba rero n'urukundo rw'umugore n'umugabo urwo rukundo rero rwo ni feelings ndetse n'isano mwarubakanye ubwo byari biyere kuvuga ngo umugore wawe akwanze umugore wanje yabanyiciye feelings ndetse bishobora no kungiraho ingaruka harabo tujya tubona izo ngaruka byangiraho rero ni bizo ziba zavamo efe yo kuvuga ngo uyu ni umwe mu bantu b'agaciro ku buzima bwanjye so n'umubwo buryo rero ni mu bantu bagukunda rero bose cyangwa se mu bantu bakubwira ngo turagukunda turagira gute ngo barakwanga bagira bati nta muntu ntihazagira umuntu n'umwe ugukanga kuko nanone nunapfa ha uzakubwira ngo ko tugukunda ndetse tukaturyamanye turarira tukaryama kumva agasezera ngo nta kibazo mu mushyiremo icyakora ni ukukuririra icyumweru kimwe ugiye ubundi akajya kwibuka umunsi watabarukiyeho n'ubwo buryo ni nayo situbamo ni nayo reyalite ntuzigere uvuga ngo kanaka ngo arankunda ngo kanaka ngo arajya gute aho ngaho ho na nyoko ntiyaguherekeza ariko ahandi hariho hose nyoko ashobora kukwitangira ariko nabwo banamuhitishijemo ati tugiye kumwica nyoko yakwitangira ati ni mu ntwari n'ingeri n'ubundi nkuze mwana wanjye asigare ku isi yego nibyo ari kubaka ubuzima n'imibereho nanjye ibyo nabikora nibwo buryo rero kuvuga ngo umuntu ngo arakwanga umuntu akwanga atari ko bakwanga reka nta muntu wanga undi umuntu yanga ibyo ukora cyangwa se ibyo ushaka kugeraho cyangwa se ibyo ushaka kumubangamira nta muntu wanga undi buriya nshobora kukureba nkavuga ni Janvier arashaka kumbuza umugati w'ikiraka yenda ndimo ndateganya ukabanza ukamwikiza niko bigenda the same ujya kumva ngo hari ikihebe muri Irani mu gishaka gukora kudeta muri Amerika ukabanza ukamwikiza ugakora ushoboka byose ukabanza ukamwikiza kugira atakubikira imbehe imbehe y'umuntu iba ari ikintu ntavogerwa rero nta muntu wanga undi ahubwo yanga ikintu ushaka gukora cyangwa se ugiye gukora gishobora kubangamira inyungu ze cyangwa se cyabangamira imigenzereze ye hari no kureba hariya mu muhanda mu nzira ugenda ukavuga ati kiriya ni igiki yego nibyo akakwanga mutaranavuga cyane byose bibaho rero ntabwo icyo kintu wakigenderaho ngo reka nigarukire ku mugore umwana w'abandi turakundana ubwo ni kuvuga ku bagabo tukazana mu rugo tukabana mu rugo kubera ko aba nkeneye nk'umugabo mu muco wa kinyarwanda wa kera umugore yari w'umuryango by'abagore bavuga ko kwarwohotera umugore barabivuga nyine gutyo umugabo yaba agiye ku rugamba cyakerema kigasigara kiganiriza mukuru we cyangwa se undi muntu wizeye akamufasha imirimo yo mu rugo akamufasha gukama inka akamufasha ikintu ha bcd no gushaka wenda niba kayuzi keze akareba ukuntu nyine katarandarandira handi keze uko mu rubi ko mu rubi katarandarandira handi kagome mu isambu kandi ngo kari akayuzi ibyo kajya kanakura
Kujyaga kurura gutya ukajyana mu rubibi rwa kwiyegereza cyangwa gakurura hepfo ujyana aha amazi ari kugira ngo rujye rwibobere kabobere yawe voilà kabobere nibyo bandayise nijoro ufasha kukanyeganyeza nyine ngo ukagende gakura neza yego icyo gihe umugabo yamaraga adahari umugore nicwaga n'irungu icyabaga cyaramuzanye yarakibonaga mu muryango ahanini ukabona protection y'umuryango n'ibindi bigiye bitandukanye bivuye mu muvandimwe w'umugabo we uyu munsi bamwe bati n'uguhohotera uyu munsi ubusambo buba bwinshi cyane ndibaza nk'umwana iyo umuzanye nko mu rugo sibyo ukajya gukorera mu ntara kamara y'amezi atatu kuri atanu cyangwa se ugakora iki n'iki n'iki icyo waramuzaniye koko buri muri uzi inshingano ni ukwikunda abari kwikunda yamutaye mu rugo ako kantu kari ikibazo kera ikintu cyabagaho habagaho ubudahemuka kandi n'ikindi kintu cya mbere wamenya kera nta mugore warongorwaga ziyagiye yarindaga bavuye kugufata irembo bagafata irembo bakaca inkwano bagasaba bagakoshwa bakabakwera bagatanga inzoga y'ikizeneko bagatanga iyo gutebutsa umukobwa atazi yazajya inzoga y'ikizeneko ubwo bimeze gute niyo gushimira ba nyirasenge yo gutebutsa yo yo gutebutsa niyo kwibutsa ngo muzabyuke ni ukuvuga ngo ukuntu bikurikirana habaga irembo niyo kubwira abantu uti mwana wacu ari gupfa hoya ndabyo nyine birimo ati dore ihagaze icyo tumusirike ko yiteguye kurwana akaburo barwana yabuze ahashinga icumu urumva habanzaga kuba imiryango iziranye habanzaga kuba ukuze kavuga ati data dore ndakuze ndumva nshaka gushinga urwange rugo nshaka ko munshakira umugore abagabo nibo bashakiraga abana babo abagore which was a very very nice iyo babirebaga iyo babibabwiraga bahitaga bareba muri za nshuti za hafi uzumve no mu misango ya kinyarwanda hari aho bagira ngo imiryango twaranywanye imiryango twahanye abageni donc hari ikintu cyahuzaga abantu eida ushobora kuba hari mukuru wawe washatse muri iyo miryango duhana abageni duhana inka tugira gute noneho babanzaga kureba mu miryango ya hafi bafitanye umubano niba harimo umukobwa ntabwo bitaga ngo ni mwiza bumvaga umukobwa nyine kugira ngo dukomeze twubake umuryango n'ubushuti ibintu bya kera habagamo kwironda cyane niba twaranywanye ntabwo umwana wanjye yarongorwa n'uwikana arangiye hanyuma bakareba ati yenda ku muryango wo kwa kanaka harimo umukobwa cyangwa se nawe ukavuga uti hari umukobwa nabengutswe mwazagiye kumunsabire bakareba akavuga ati uyu muryango yenda dufitanye inzigo umuryango wacu warabahemukiye ntabwo dushobora kujya gusaba y'umugeni ariko iyo wamaramazaga bajyagayo ndaza kukubwira ahantu byageraga kugira ngo inzigo iveho cyabagaho ni iki baragendaga muri rwa rugo bagakoma yombi rukoma yombi nko guca bugufi nyine ubundi gukoma yombi kugira ukerekana respect yego bakavuga ati rero bakajya barengaga ku muryango w'umugabo bakenga inzoga n'ibiki byo kujya gusura wa muryango ni nko kujya ku ibyo bavuye mu mwenda ngo ifu ntibagare ubucuti n'akarenge bakenga inzoga bakabwira abasaza nka bangahe bo mu muryango bakamuherekeza bakajya gusura kuri rwa rugo rufitemo umukobwa hanyuma iyo bageragayo banywaga inzoga ntibagire ikintu bavugaho bakabakunga ubucuti noneho bakavuga ati ariko twabengutswe umukobwa wanyu tuzaza gufata irembo ry'umusore wacu yego bicaraga rero nabo mu rugo bakareba bakabashyira ku munzani imiryango yo kwa janvier yenda nta kibazo bazafata irembo yego iyo bafataga irembo rero gufata irembo icyo bita gufata irembo
hari nabantu batabisobanukirwa ni rembura riteruka karijyana ni ukuvuga ngo ikintu cyabagaho watangaga ikimenyetso cyo kuvuga ngo uyu mukobwa uramubookinze yego ariko byumva ukavuga amazina ye bakarebamo ukavuga ati okay sawa irembo twari kwemereye muzaze rwose kuri fata habagaho inyana itari mu nkwano inyana yo gufata irembo bayita imfata irembo ntinasubizwa buryo mwanashwanye n'ubu ngubu bibaho gufata irembo yende ubu ngubu babiri mu bintu by'amafaranga urenza handi mafaranga rero ku nkwano imfata irembo cyane niba umukobwa wamukoye ndatuvuge n'urugero ibihumbi 500 ubugomba kurenzaho ibihumbi 100 by'imfata irembo niba wamukoye na miliyoni 5 uratanga nyine n'izindi ebyiri z'imfata irembo cyo kubookinga oya na mafaranga cyangwa se ubundi kera batangaga inyana inyana yego iyo nyana niyo miryango ya kuko icyo gusaba ntibirageraho bakwemereye irembo icyo gihe niyo bakwimaga umugi kuko habara mu kwimaga kumugaragara kandi mwarabitanze byose bakakwemerera irembo bakakwimaga ndahagera ndahagera icyo gihe bari bataragusuzuma ngo barebe bako yavunitse bagatanga inyana abataragiraga inyana kera batangaga amasuka niyo mpamvu tujya gusaba uyu munsi tukajyana amasuka disi amasuka rero bira ni definition y'ubutindo ubundi ntabwo bamwe na bamwe ntibakibikora nyine wabuguvuga ngo nta kindi kintu mfite njyanye amasuka barambwira n'ukuntu bahingiraga umugore nta nkwano mufite nibyo babyita guhakwa guhakwa kugira gute kuka ijambo ndaryibagiwe we guhakirizwa se ubwo guhakwa aya guhingira umugore cyangwa inka cyangwa se ikindi kintu turavuga ko ufite ijambo ryaryo ko turakuza kuryibuka noneho mugatanga imfatarembo nabwo mwagombaga kwenga inzoga mukagenda muzikoreye mugiye gufata irembo n'abasaza mu muryango n'iki mukagenda kuko nta nzoga itagira ijambo kandi bakanavuga ngo nta jambo ritagira inzoga ya kirazira ikibazo ngiye ni uko nyitangira mfite ijambo ikarangira ntaryo ufite udidimanga rikunyumva agira ati twari tuje gufata irembo noneho bya nyabyo kuko bwa micyo bakoraga bahavugaga genda kuri iki gihe tuzaduhari cyangwa se ntabwo tuzaduhari bagiye kumekinga ashobora kubona wa mugeni ahari urekada bwa mbere nyine urekada by'umugeni ahari ibyo umuryango w'umukobwa utarabikubwira kuko kera mwageraga no mu gihe cyo gusaba bakarakubwira ati uwo muntu muri gudusa ntawe uhari kandi barafashe ibintu byose inzoga barazinyweye batitwa tuje gufata irembo iyo nyana murayijyana mu zindi hanyuma rero hagakurikiraho umuhango wo gusaba yego ubwo nabyo byazaga nyuma y'ikindi gihe runaka ntabwo ari ibintu byabaga umunsi umwe byashobora gufata n'imyaka igera muri ingahe mukiri gusaba gihagaze hari n'igihe uwo mwasabiraga ntashobora gusanga yaracuze usanga inzira z'inyabagendwa ariko byumva hanyuma rero icyabagaho ni iki gusa iyo mwamaraga gufata irembo mwabaga bakaribaha nabyo hari igihe mwarifataga bakaribima cyane iyo bavugaga ati irembo turaribahaye wa mukobwa mwafatiye irembo ntashobora guhirahira akundana n'undi muhungu cyangwa se agire undi muntu uza kugira ariko hariho abagabo nka ba rusisibiranya bashoboraga no gufata n'amadirishya n'amadirishya ubwo tugeze kuri etape yo gusaba icyo twita gusaba ngo no gukwa bimwe by'inaha byo mu Rwanda gusaba rero byagendaga bite biriya dukora umunsi umwe ngo bikaba mu gitondo ngo nari mbwa ha resebusiyo ngo tugataha byari amahano biriya bintu dukora n'ahubwo dukora ibintu uretse ko kuba ari ugusiganwa n'igihe nyine isi turimo itwomburije kwihuta ariko biriya mu gusaba wazaga witwaje inka byibuze ku bazoruye zigera nko muri 10 inkwano ubundi bavuga ko zitagomba kurenga umunani umunani wari umara ukomeye
Kwa nanyi papa yama yumunani. Ni yu wa sinzu jendani kumunani. Urumpu urachaga, umunani urachaga kuize ngu na huza uchinji. Urikubyumu? Gusaba mwengaga inzoga none mukabwira n'imiryango noneho ati tujye kujya gusaba mu muryango wo kwa kanaka ewana mukazikorera n'ibiseke n'inkangara n'ikinkangaruzi cyaricyo aya nkangara ntago uzi cyaricyo nkangara sinzi cyaricyo igiseke cyo ndakizaho n'ikibo sinzi cyaricyo kaho nyumvira ikibo oya ndabiza aho oya ndabiza ko ntanze kubyitwa gutyo kinga bari kinini ikibo ni forme yagaseke kanini ariko oya nagagwa ngo kanini cyangwa gato ahubwo bifite uburyo kibwa bwabuhogamo noneho ikibo iyo wagishyiragamo ubugari ugapfundikira ugashyira washoboraga kujya kumara n'icyumweru butaragiye ikibazo bubu kera bashyiragamo byarucakarara n'iki tukacarara abo murashyiramo ibishyimbo mukikorera mu gaseke urumva agaseke ni nka version nshyashya y'ikibo nkangara ikajya kumera nk'agaseke ariko kinini kingana nk'indobo kiboshye nacyo ndumva kiboshye mu ntuzo ibi biti batera ku nkombe z'intuza z'amazi byita cyangwa mbizi intuza imigano ukagenda acamo duce duce ukagenda katuba ariko ibyo nyine kubera kubifinyura no kugira gute hari n'abakoresha n'ibikorerwa mu nganda n'ibiki byose kugira ngo bise neza umusambi n'umukeka byo bigatandukanira he umusambi n'umukeka oya no tumukeka ikirago n'umusambi ikirago cyari kimeze nk'ikiringiti kiboshwe mu kuntu mu busuna bwiza baciye n'imigwegwe ewana bakakubohera ikirago cyazaga n'igifite paseri nini ukuntu ku buryo cyo bita gufureba yego abantu bakera basasaga nk'amashara kucyo biturutara nta bitanda byabagaho kandi urutara nabwo warugiraga rwaryamagaho papa w'abana n'umugore nyine tuvuge nk'uko muri chambre principale mwabantu mwe mudukurikiye ubona ko ibitanda birimo bidasa n'ibyo mu byumba by'abashyitsi kuba bifite so nabo rero bararaga ku rutara abandi bakarara hasi nabarara hasi ntabwo nabarara munsi y'urutara ukajya barara ego nyumba none cyo wabaga wacyo none umusambi wabaga uboshye wabubaga no mu bikangaga kikangaguzi cyari cyo ako janvier wirurindo iwanyu ni mu gikangaga gututakiza igikangaza ni iki kuri ko ntago nyeze ni ibyatsi bijya kumera nk'urubingo ari byameraga mu gishanga ariko n'ubwo nyine abantu baba mu byaro bo barabizi biracyanamira barabifataga bakabikata nyine byabaga ari birebire ndabifite nka metero imwe bakabihonda bindenganye byatsinzerega ni pasiparume nakuze bamwe ngo singa zigemo zirababana ke wanyu bakuza kujya mu byatsi ngo bitakurya itambaba itari arumva bakabyanika none nyuma byamara guhonga bitaruma neza bakabibohamo umusambi so kimwe kikaba ari kirekire bita umukeka oya wabihaganuza ushaka ikirago bitewe n'ahantu ushaka kugishyira ariko cyo kiba gihagaze umusambi hari n'abagikoreshaga mu kucyomeka ku gikuta bika nk'umutako cyangwa bakakigira nk'irido umusambi n'abagiraga irido nka rido umusambi ni irido nziza cyane n'ahantu nigeze kujya muri ofisi hano muri kigali mbona birimo nyine barabifinyura bikaba bifite forume nshyashya ariko nyine ukahita ubibona ukabona ko ari nk'akantu k'agasambi ngeze kwiha ibintu ngo bya kera nagiye nguza agacuma muri ko nzajya nkweramo nagiye ngura ntanze kuzongera barakagura cyangwa baragakosha ngo ni ugukosha yego kuko icyo bakosha ahubwo ni igisabo cyo baragikosha agacuma si ubwo ngo ugicunze si ugiciye inkondo si ugicundamo si ugicundamo kandi koko nibyo
ngaho wowe ikibazo cyawe uyito ubijyanamo ubijyana aho ngaho mu irari ryawe wowe ngo kugica umukondo ubugikuye kugiti cyacyo cyazo ku aho giteye aho cyamereye ukakiha ukagi umuntu akagikosha yego none akaba ari uzagicundamo rero ko ko kivu kuyavuza Janvi tuve muri byo bishego bya wogi biri seriye noneho ibyo ngibyo twari turi none kukubwira kubica ukubije gabaza ahubwo bikugeze mu mutwe bagafata inkangara n'ibiki byose bakajya gusaba iyo bageraga mu gusaba rero iyo bageraga mu gusaba bajyanaga bitwaje inka nyinshi ishyo ishyo nta nka nyinshi zibaho ishyo ntibavuga inka nyinshi bavuga ishyo bakajyana ishyo habaga hari abo bita abatahira bamwe bazivugira baziririmba buri kada yego nibyo abatahira n'abazivugira nakaba n'abashumba habaga n'abashumba abashumba abashumba babaga bari ku rugo mwajyanye minka n'abatahira ariho bari kazi kabo karakahe umushumba yabanzaga yajyanaga n'umutahira bakajya kubanza kuzisuzuma ngo arebe ko ari nziza bazishima niyo mpamvu mu kidari ubu ngubu nyine cyangwa se mu itente cyangwa se muri rese mu bukwe mu isaba abavuga ngo naza tubwira amazina yazo inka kera zabaga zifite amazina ngo zirimo iyi n'iyi n'iyi zirimo bugondo zirimo iyi nk'iyi zirimo idakamwa inakupuriti kamwe ikagira zirimo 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 mwagerayo rero nabwo bakabakira musaza mukuru umwe mwaje mwitwaje ntago asabaga ari papa w'umwana yego yabaga afite umugabo w'umunywanyi we nyine babaga baziranye kuri buri kimwe icyo cyose ureka ibyabo bajya gusabira umuntu bakibagirwa n'amazina ngo harya yitwa ndi hari uwarivuze n'abavuga ibindi wa muhanzi asaba yasabye mu mazina y'ubuhanzi y'ubuhanzi ngo bamusabiye ni uwuhe ni ubwanwa bwinshi ni ubugikara Safi Madiba basabiye muri Madiba umwana wacu Safi Madiba ntabwo bavuze n'ibikora oya ni Safi Madiba nta hambo jizo ariko bamusabiye ni by'ubu nyine akaba ari umusaza w'inshuti yawe kandi akaba n'inshuti y'umuryango ku buryo mwamuziranye twatuje gusabira umuhungu wacu cyangwa se akavuga nyine umuhungu wacu yabengutswe umukobwa wanyu atuwe umukobwa n'indi aho niwo mwamuvugaga noneho yego ko dufite abakobwa benshi mu muryango murashaka nde wenda turashaka kana kuze dative yego bati dative ntawe uhari burya ibyabagaho kandi dative yaragiye kera barafashe irembo mwebwe icyo bafatiraga irembo ryari irembo ry'umukobwa ariko batazi ngo umukobwa ni inde cyangwa se akakubwira ati bari mu gitaramo kandi umuryango wacu ntiwashyingira mu wanyu turakurega aya makosa ya naye iyo mwenzi inzoga ntimudutumira iyo inka yacu inka zanyu zaratwoneshereje ntimwaza kwigura niko gusaba imbabazi bakaguca ikiro yego oya aho naho ngaho habaga mikiro reka wetse ndahagera bati umurima wanyu mwaraturengereye mbibi mwararengereye ayo makosa mwabaga mwazanye inzoga ya reserve yo kwica ikiru icyo bita ikiru ubundi yo kungira ngo mwiyunge babagirire icyizere iyo izo nzoga bazishimaga rero niyo mpamvu mu misango mujya mwumva ati ati ubuki burakoze iyo nzoga yo kwica ikiru kuko mwabaga mubimuza amakosa iyo nzoga yo kwica ikiru yagombaga kuba iryoshye kuruta iya yo insabi yo mwese yabaga ari nk'inkangaza se cyangwa se ari nkubwo inkangaza sinyizi inturire sinyizi cyangwa se ari ya yindi mwafashe ubuki mukongeramo n'umusemburo mugashyiramo n'umutobe w'umwikamira
kurji bari ya nzoga basoma huko kwa kumvi mbabazi zikuza kizi tanga wale kubyumva bakabariga babariga rero yo babariga uravuga ati rwose amakosa yose turayi kuko iyo gusaba ubundi warumeze nk'umugara gwawo washyiraga baro hasi ibyo bakubwiye ukabyose ukabyemera yego atari ko twazanye n'inzoga yo kwicikira iyo bayishimaga rero imisango yarakomezaga iyo batayishimaga mwarashoreraga mu gataha cyane mukajya kuzana indi cyangwa bikabirangira reka reka byabaga birangiye kandi na yanka yo gufata rimbo ntibayibasubize numunaka kanyi y'abantu bashwanye babasubiza inkwano ariko ntibabasubiza urumva inkwano byo ngo bisegeye bitanganywa ni irembo ariko ubundi ntaga ariko byakagenze nubundi byiza nyuma muri ya mihango yo gusaba byabije muri cyage nicyo bitundi gusaba niyo mu mihango barabikora bakabikora muri ya verse yakira ngo ni mudukoshe kandi rede inkwano barazitanze ariko mu misango nyine bakabikora ati kuko niko nyine byagendaga hanyuma rero hari rige mwabitangaga bakavuga ati ya baba tare niko kana imiryango yacu ko yanwanye ko dusanzwe duhana bageni rwose wageze mu rugo nibyo mu misango yavuga ati nta kintu kwa kana katwababuranye babishima rero bakahita bafata wa mushumba bakahita babakosha nanubwo bavuga ngo reka tubakosha uwaje gusaba aravuga ati rero kuva imiryango yacu twarunze ubumwe tumaranye igihe turaziranye turi inshuti nta wateri iwanyu aturutse iwacu nta wateri iwacu aturutse iwanyu donc turi imiryango iziranye ni mudukoshe twabasabye irembo mwarariduhaye tubabwiye ko tuje gusabira umusore wacu tubabwiye ko uwo dusaba ari kana kuze dative niyabaga muzi nibyo byo mu misango bisigaye biba ngo ngikoranabuhanga ryaje ngo nimuduhamagare ngo kuko yara bararebaga mu gitaramo kare ati sekana ko tubona mwese muri abasaza umwana wacu akakiri muto ndi bushaka muri mwebwe ndi bushaka muri shaka kwikaza gukaza bushaka gukazanura ako nako turakagira ibyo cyabagaho bagatuma kuri wa musore ariko bamutumagaho iyo bamaraga kumwemerera kumugena hari ndetse ko nta nibibazo imiryango ifitanye nibwo batumaga ku musore naho ngo iyo bashimye barabwaga ya gikora rwanga ni mamaga kuri telefone kandi ngo yicaye no mu kidari ubu nibira ntago bibaho nta musore washoraga kujyana n'abasaza kujya gusabirwa kiraziraga wajyana wajyagayo ari uko bamaze kumukwega kandi n'igihe waba ufite nk'ubumuga kandi iyo babikwemeraga kera ibyakira iyo bavugaga yego yabaga ari yego barabumuguhaga ati rero imiryango yacu yishimanye kandi nta kibazo dufitanye nimudukoshe bakabakosha ubundi babakoshaga nk'eshatu enye biriya bavuga ngo umwana wacu ni mukobwa jana ubundi ntabwo byabaga bibaho ariko byabagaho mu kubarushya kunanizanya mananiza ngo babananize kera mwashoboraga gusaba mukava mu gitondo mukarinda umunsi urangira ariko ikintu murimo cyo mukagenda mukageta umwana wacu ata amazina yanyu atamiye amazina ko tutayafitemo bakajya kureba mu bakobwa bafite ati hari uwitwa kanaka ati nawe atarika afite imyaka irindwi bakajya ati umwana wacu mushaka kumukwa akifite imyaka mike atacyari ku ibere mpaka ariko tugeze kuri etape yo gushima nyine no gukosha bahitaga bafata umushumba akajyana n'umutahira mutahira ku bantu mutamuzi mw'abantu umwe ni umuntu uvuga amazina y'inka uziririmbira ngo zikamwe hari n'abantu batazi ko inka buriya zikunda umuziki zirateretswa cyane ariko ni ngiye kubihuza n'abantu bari kwita noneho bandabivu ajya wikora iryo kosa umuvandi nanjye kuvuga nti ni igitsina gore cyose ariko simvuze mwe ntabwo wabivuga byo ndabizi ntabwo wakora iryo kosa ariko byumva guteretwa ni wahe n'ihame hanyuma rero zihagaze inka ifite ururimi kayanga iri kuhagaze inka bakohereza umutahira n'umushumba umushumba yabaga ari uwabo asanzwe aragira inka zabo kera byari bimeze nk'ikizira kuba hari urugo rutatunze inka byaga bigoye byabaga ari muri babandi babatinda nyine nibo bajyanaga amasuka mu cyimbo cy'inka bakagenda ati turagukosha kuko ntibabaga bazi umubare wazanye turagukosha
inkeshano atageje ati nazisaga ariko ngo muri zo nk'abagukoshaga hagombaga kuba harimo n'inka imwe y'ingumba eh oya se yewe eh kugira ngo cyangwa se ikimasa bakoni yakomana sabise mbabara Ariko byumva bati turagukosha inkishano iyo ngumba nyine cyabyo iyo ngumba buri kera kubaga inka byari nk'umuvumo cyangwa nk'umwaku cyangwa ubutindi arabazifataga nk'abantu nyine ngoje no mu muco nyarwanda none se uko umusaza hinka baturya tugiranye igihango ngo inka yari nako nanubu umuntu uko ngo tubifata bimwe byo mu buko ngo nguhaye inka ngo nguhaye inka ngo nguhaye inka inka zikaje bakagenda babica amazi babica amazi babica amazi fite inka nka zingenye nanze kujya gukurira ubwatsi ariko inka yari ikimenyetso cy'igihango iyo ngumba rero yabaga ari yo kuzabaga ku munsi wo kuguhekera nibyo byitwa twita reception reception umuso no guhekera he aho ndahagera ariko nkugere kuri etape kuri etape amahamwe wumva nicaye urumva ariko nk'ibi biganiro mwababyeyi mwe mudukurikiye mujye mubiha n'abana banyu bumva umuco bagire bate rako no muri abo babyeyi hari n'abatabize daba ari kubyumva bwa mbere ariko n'izungu wese hanyuma rero umutahira nago umushumba iyo yageraga mu nuko ngo basigaye babihuza umushumba ubundi niwe wazanaga inkuyo inkuyo nikire inkuyo byari utwatsi bafataga cyangwa se imbagara cyangwa se tundi tuntu bahambiraga bari n'abatazi imbagara imbagara nange ntazo nzi imbagara ni byatsi bakunguta mu murima okay noneho bakabihambira ariko ibyo byatsi bikaba byari bishinzwe guhanagura inka kabyite nko kubyoze koza inka enda kugira ngo mubyumve kubundi inka buriya ziranogana byaga ari byo guhanagura inka iyo nkuyo yabikwaga ahantu hejuru ukuntu mu kiraro kintu noneho akagenda akazihanagura kugira ngo barebe koko niba ari inka zimeze neza iyo umushumba yaragarukanaga akaza akayiha akabwira umusaza ati yikoreho yihesha umugisha nyine cyangwa se dukomeze tugire umugisha wo korora akamuha agacuma kurwagwa akagenda akahita asohoka iby'ubu ngubu rero bakora kunywa akaguhereza fanta ukagenda umutahira akagumaho iyo yagumaga aho ngaho niwe wagombaga gutanga amakuru akuye mu rwuri urwuri ni ahantu inka zabagaze rwango iyo bazanaga izo nka bazijyanaga mu zindi kugira se zinamenyerana n'iki mu rwuri nyine rwabaga ari rumwe noneho umushumba agasubira mu rwuri n'abandi bashumba hagasigara umutahira wabibonye uti mutahira yagombaga kuba ari umuntu wizeye mu muryango fate nk'urugero nk'umuntu bakakanya watuma kuri banki yange ajye kukubikuriza uwo muntu bumwizeye akaza ati zirimo iyi n'iyi n'iyi zirimo iyi n'iyi nanjye amazina y'inka byose inyazi singiye kubabeshya kuko biriya nabyo biba ni nka passion kubikunda ukagira ukakomeza ukabuka kandi binaterwa n'aho wanakuriye n'uburyo ki mwafatagamo inka yego zirimo iyi n'iyi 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 akaza akababwira ati rwose nashimye iyo bazishimaga rero barakubwira ati kana ati igisigaye rero umwana si uwacu twenyine afite ba nyirasenge afite wowe yabaretse gatoya muzagaruke yesu we mu yindi nama y'umuryango gusa ariko aka kanya umugeni turamukwemereye ariko na ba nyirasenge bari bafite ubushobozi bwo kumukwima ubaye waramuhemukiye nyirasenge buriya w'umuntu ni umuntu ukomeye cyane mu muco nyarwanda kuko niwe wabaga warareze umwana niwe wabaga waragize warabafashije gahunda zo gukurura za gahunda kugira ngo
azashimisha umugabo atazasebya nyirasenge kuko niyo agiye gaseba agasebesha umuryango batuka nyirasenge ati nahavuka ne bakikorera ikibindi kirangaye nakirigenera nesha sinzi hoya bikuruva bari koreraga inzoga ikibindi kirimo muheha iyo basangaga atari isugi iminyi ataha ati nuko muraduhaye hanyuma rero icyabagaho niki iyo babikwemeraga inkwano bazishimye mwashuraga izo mwasabwe nyine mukataha mwagomba babaga ikindi gihe cyo kuza kubonana abanyirasenge ndabwiye gusaba byaje umukobwa umufate byashobora gufata nk'imyaka wari kurenga mukenga inzoga yitwa ikizeneko iyo nzoga yitwa ikizeneko rero niyo nzoga washyiraga banyirasenge nka karuswa mukagenda nabwo mugatura iyo nzoga bati bimeze gutya na gutya na gutya tayari bakahita bakubwira ati umugeni wanyu umugeni w'umukobwa wacu ndamutanze ndi nyirasenge habaga ari nyirasenge uhagarariye abandi yego turamuguhaye amashye ni munda tekacikacu ubwo nabwo ntiwabaga wemeye kukura wa mugeni aho ngaho mwaragendaga mugategereza icyo gihe ubwo ntarwo babwiraga itariki n'umunsi mwaragendaga mugategereza gusa muryango kazibwiriza nibwo hazagamo ya nzoga yitwa gutebutsa inzoga yo gutebutsa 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 no kwihutisha kwihutisha naga ari kwibutsa iyo nzoga n'ubu ngubu mu bisangira irakorwa ariko iyo ikorwa babikora byegeranye biraho bidafite formule inzoga yo gutebutsa bahita bavuga ati kuko dufite twari inkwano zo kwa kanaka hanyuma rero nibwo habagaho icyo bita guhekera nibwo banyirasenge bagendaga baririmbira umugabo bageraga ijoro nk'iryo twakwita iryo rya bride shower yego bakakuririmbira ibihozo bakakuriza bakagira bate yatugiye mu rw'abandi usanze umwana wundi iki n'ibiki ntabwo byarangiragaho no mu gitondo kuko bahekaga ku ngobyi no mu gitondo babyukaga bakuvuza yindi ati ngemera bakujyane ngemera bakujyane na so yemeye inkwano baramujyanye bagendaga bakuriza mukobwa yabaga yambaye icyo twakwita ivara ariko cyo kitabona nawe ntiyareba kugira ngo atazabona aho yavuye ngo yahukane mukobwa barindaga bamurongora atarareba umugabo kuko bararaga bakuriza kuko ati nta mugore ureba umugabo mu maso nta mugore wicara umugabo wahagaze nta mugore nta mugabo wikorera isuku nta mugore uhakanira umugabo muri biriya biranditse cya gikomeye cyane ngo urahindukira ngo urananiwe ngo ni saa cyenda z'ijoro ngo ni saa kumi n'ebyiri bakwigishaga no kumwibutsa ahubwo hoya kirazira nta mugore wisabira kirazira uretse na kera n'ubu ngubu ngo guke akoresha aracyari umwana koko ndumiwe koko kwigendera uri kubyumva ariko nanone ntabwo ari ryo ryasobanuraga kugira ngo atazagaruka abakera bo banateraga n'insina ubwo byabaga ubwo mba ndi kubabwira utuntu mwa bagore mwe mwubatse iyo nsina ubundi ngo muvuga ko nta mugore wemerewe gutera insina none iyo nsina iyo umugore yayiteraga ngo iyo umugabo yamukubitaga cyangwa mutonganyaga iyo niyo yajyaga kuririra ngo byabaga bimeze nk'aho nyine warayitongeraga ati sinzava ubwo ntabwo wahukanaga burundu abo nabo barazitera oya ndi kuvuga bya nyabyo umugore uzi ubwenge tera insina ubyuka ugasanga irahari gatura urugo ndega naje nje nzaba nyireba hari aho nzashaka nzagusura nyire nyishaka urumva hanyuma rero
umugore bakamuheka ariko muri yo bridal shower cyo twakita bridal shower nyine umuri uwo mugoro wa wiki kwa byitumuro subura umuhuro waga kumugabo umuhuro waga kumugabo nawe bari kumuga ati jya wijajara sha cyo bitakumara amavuta ati kurongora sukurya atumwa nabande yeho yabaga bararaga no kuburira bwiza burutubu cyangwa se bari yararaga kurutara nkanzwe usasa amashara hasi cyo uzarasa intego atugomba kurasa ku ntego uyu kanayihamya cyo bituma umugabo uhamya ibigwi ugatuma umugabo aratonoma nta mugabo ujwigira kandi nta mugore udakubitwa barabibabwira gutyo gukubitwa byari mu muco kubita umugore ntagomba kugusuzugura umugabo horana ijambi we icyo nicyo uri kubyumva n'ubu ngubu nyine hari urumva umuco wacu ugenda n'undi ubari wa wundi ariko harajemo version nshyashya ati umugabo iyo ananiwe kuburiri urugo ruba rwamunaniye gusa bakera bazaga bakiri rwose imfura bataraciye hirya no hino aho ngaho niho babwiraga umugabo bamubwiraga gukora ibintu ibyo ari byo akamubwira nahashyira ngo wari ugeze kuboneza mu mukondo igisaza cyakoze televiziyo banameze amezi abiri ndimo ndaboneza mu mukondo uragenda uratunuka ariko barashobora byo urumva babaga batabizi vurema uyu munsi arakubwira arategera uko ushaka uzijijisha ukire ku ruhande wumva uko akubwira ibyo ukora urabizi cyangwa uri kunjagajaza urumva akamubwira ati icyo bita kumara amavuta ati turamu uzwi ngo washiraga ngo igihe yashiraga n'iminsi nk'ibiri amavuta utarashira utamukurura ngazi uzese uriya mugore ukuntu babwitaga bahitaga inkera y'ishima rongora inkera y'ishima rongora inkera zo ni iki ni ijoro ni igitaramo cyane nijoro ni igitaramo cyo kumugora noneho icyo gihe rero bagikoreraga aho hanze harimo n'aba bandi bakeneye gutora iki oya ibyo ngibyo nabyo ibyo ngibyo byaje mu myaka ya vuba byaje mu myaka ya vuba aho abantu irari ryari rimaze kuba ryinshi bakeneye kumva niba ugira ugomba kumva ko wahamije intego icyo ngibyo ni ibyo kumva ko ngo umugabo wacu ngo ari umusore kandi kera waravumbikaga mu karyango ikiganano cya prodi ari kubyumva hanyuma ku muhungu hakaba umuhuro ku mukobwa hakaba icyo binakwita burayida shawu icyo gihe ni nabwo banamusuzumaga niba za gahunda koko zireshya n'urutoki urumva basanga nta kiriho roya ba nyirasenge aho bahuraga n'ibibazo kuko nyina ntiyabaga yemerewe kumureba muri gahunda ariko ba nyirasenge babaga babyemerewe kuko ati niko nta shyamba riri hafa ku buryo mushobora gutuma umwana guca imyeyo koko azajya kubura mu mbuga ndetse mugatinyuka ubu ntazi gukora isuku hari utunyereri ngo noneho dukubura mu nzu imbere urumva muri iryo joro nyine ubwo harimo n'ibyo ntavuga nyine byaberagamo mbishaka njye ariko wenda turu urumva basanga ari terebye ba nyirasenge kakayoga kakazene ko nyine bakakanywa bashize amazi basanga atari terebye nabwo bakagira ariko bakanamubaza ati niko kana uracyari isugi ati yego ndiyo tu ntibazatuzana ikibindi kirimo umuheha ntacyo ati ntacyo kuko ikintu bangaga umukobwa utukisha umuryango kera bwo hari n'igihe kigeze kugera nubwo abantu babifata nk'ikinamico ikinamico yawe wera hari igihe byageraga ngo twarinda ikinyendaro niko babyitaga ubu ngubu ntabwo bikibaho bakajya kukohera bakajya kukunaga mu ruzi ukagenda ugapfada umuryango ntunarire rwose akavuga turagiye nyine kudukojeje isoni umuco wari ikintu kiremereye kuruta ibindi bintu ibyo ari byo byose so mu kumuhekera rero mu kumuhekera nabwo umuryango w'umukobwa cyangwa icyo witwazaga inzoga nk'ibyo nakubwiye nta jambo ritagira inzoga nta n'inzoga itagira ijambo bakamuheka
ahantu rero mba ngirira confusion na ahantu kukantu ko gutwikurura babivuga mu buntu bubiri ko nyine baragendaga bakareba umukobwa niba ari we wazanye niba ari we basabye plutôt bakabaza umuhungu niba ari we yakunze ubundi bakavuga ati abana burabaye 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 we amagambo ashizivuga we burabaye eh bamara gushima nabati nibyo umuhango wo gutwikurura rero niwe buri gihe ntaje nsobanukirwa neza bamwe bavuga ko gutwikurura mujya mubona ko mu mihango y'ubwo bagenda gakuramo imyaka gahindura imyenda bagakamba mu kenyero n'undi yambaye ishati yenda yatebeje n'ipantaro bavuga ko yabanzaga akajya gutwikurura gahunda oya se eh yakuraga gasharagati ingakure ha gasharagati abanza rero wagwani wagwani ngazabwira ababyeyi iyo ni very simple iya kabiri ngo kwabaga ari kujya kumukuraho ryavara nibwo yaragiye kumureba ya mbere yo nshobora kuyumva ani se mva nyine ahantu bahindurira n'uyu munsi umva kuko ngo baravuga ngo kambere ntigatinda oya ntago akajambo uraswayo ijambo rya mbere uraswayo eh urasa ku ntego ku ntego eh ukaza ntago induca hirya no hino urumva ariko none none ahantu bita nyine biterera confusion ni icyo gikorwa cyo kumara amavuta bamaraga amavuta yatwikuruye kugumara amavuta bivuga ko n'umukobwa yabaga afite ubwoba bw'ibigiye kumubaho kubwa bagari ubwa mbere atazi wagwani Amerika vuye umuntu abazize umukara iz'ubururu ngo wigeze kurongorwa narangije umugabo akamubwira umugabo ati ndi isugi ngiye kanamwima ngiye nzaguha twakoze ubukwe yego akamusubirisha amati ngereke icyemezo cyacyari cyakindi bafatira irembo batanga inkwana ati icyemezo kiracyari cyakindi arangije ati sawa ku munsi w'ubukwe mugabo ngo ayisiga ibara ry'ubururu ayisiga karange k'ubururu nzagomba kubamo nyine ndayumva oya gahunda amaze kwisiga irange ry'ubururu akuyemo umugore ati ataho nabereye ati muzo nabonye zose ndaho ni ubururu ndavuga ati hambira usubire iwanyu ntacyo inkwano ndazihomba ariko byo hanyuma rero kibaho niki ako kantu kugira gutwikurura bagafata umugeni wawe bagataha nuko imihango yagendaga yo gusaba no gusaba kera turi kumwe na inzora protocol mu nzora tubanze mu nzora kwa Jasmine jaja ora ibonye aka interview ke nesagate maze ni gute ntakabona urubaza umwana wabonaga wagwani cyo nyine nabonaga rero mwageze numva avuga harya avuga ngo iki ariko mana nabonaga nacyo biri bumva ngo inzora service and protocol ndakubwira ko bagufitiye service za protocol ndetse no kugufasha mu birori byawe kugira ngo bigende neza mubizereremo mubahakazi mubabwire muti ibirori byacu tubishyize mu biganza byanyu muduhe service nziza icya kabiri mbana mufite ibirori ibitaramo babafasha kwicaza abatumirwa banyu bakabafasha kubakorera ama service dekarusho mu bukwe bantu mufite ubukwe muri iyi mpeshyi muri iyi sama muraza guhabwa discount ya 20%. So nimuhamagare rero cyangwa mu mwandikire yitwa Jaja 07/8/39/86/21/26 07/8/8/39/86/21/26 ni inzora so ngayo nguko ndakajya ahantu umusaza yakazanuraga byagenze gutekere
musaza kazanuraga ashaka kurebera umuhungu we niba umukobwa akiri kuko umuhungu ntiyabagaze kumenya ngo utari sugi n'uwisugi ninde ariko umusaza kuko yabaga biciyemo yabanzaga kumvira umuhungu we ariko ubu ngubu kugiye ati unamusanganye wa murimbo ibihungu by'iki gihe byabaye ibisambo nagari mwe gusa n'abakobwa nuko nabo babaye ibisambo ntacyo yaruka kubona wishwe n'umwuma nyamujyuvuga hano haba hari abantu nabo bakeneye serivisi reka mbavarira nta serivisi nkeneye ese ngiye nkoresha imodoka Yari nyuma yuko bamwe bajya bona ubuzu bugiye butandukanye bwo kwamaza inzoga zigiye zitandukanye uyu munsi turi muri operation Hennessy na operation ishingiye kuri bande igaruka kuki kuki uyu munsi twahisemo Hennessy tutanazingwa muri operation Hennessy turaza gusangamo umuntu witwa The Bane tuze gusangamo umuntu witwa Isimbi Alliance cyangwa se Ariakur tujye twinjira na ambassadeur iri ya titire irakomeye cyane nyaboneka iyo ni ambasaderi uyikuraho nkandi ntayo wamuhaye ambasaderi w'amahoro muri Afurika ni ku isi yashoboka ko yanayatanga ufite icyicaro mu Rwanda urumva yanayatanga ariko ubona yafite kabisa uruko nagenda ukayamubonamo amahoro menshi kabisa nyumvira ntago ari uyabona agiye amahoro ijinya abona agenda ntago yabona zasa ariko mana ya nigeze nzamaho cyane cyane iyo agenda yagendura yabona okay ejo bundi mwabonye amafoto muri bar bifotozanya bafite amanuza ya Hennessy yego hanyuma abantu baribaza bati ndetse mu minsi yashize mwongera kubona The Ben hari video ya trendinze ku mbuga nkoranyambaga abantu bavuga ngo yaragiye gusoma Ariakur nyamara yarari kumwongorera muri kubyumva hanyuma rero ejo ya postinze kandebe niba ikiriho ntago ikiriho ni ibaruwa cyangwa se ni ugushimira ntago biri aha ngaka nakabonye yapostinze aka message katurutse muri Hennessy bamwandikira ati Ariakur yego warakoze kwifatanya natwe mu guselebrating cyase mu kwishimira ukirushanwa rya basket ryagenze muri iki cyumweru dusoje yego turizera tudashidikanya ko tuzasangira cyase tuzongera tugakomeza kugirana umubano tukanasangira bimwe mu bihe bya Hennessy ndetse tugasangira n'ubunararibonye mu gihe kizaza ndetse tukaba twasangira n'ubunararibonye mu gihe kizaza yego kuki ejo ntihahwihishijwe amakuru avuga ko abantu bagiye gusinyira Hennessy ariko Hennessy kaba yisubiriye kuko umuyobozi wa Hennessy yari mu Rwanda yego akaba yasubiyeyo badasinya ayo masezerano byagenze bite aho niho uhera aho niho mpera nkabwira iby'amatwi yanyu atigeze yumva muri mwe muri byo rero harimo amajanti meza ari muri Auto Plus harimo amapine mashyashya ari muri Auto Plus harimo serivisi tuguha zo guhindura amavuta atica moteri yawe
baba no bahiwe kwangara ibyo mu madomoro n'ibiki byose mubabwire muti hari kera tutaramenya Auto Plus cyase tutaramenya hano imbere ya Grand Legacy ku muhanda ujya Kabeza neza muri zebra crossing ahantu iburyo bwawe yego tugane tuguhe services za VIP ku giciro gisanzwe nimero zacu ni 0783 73 196 96 0783 73 196 96 byagenze bite ariko operation wareka atekereje ndavuga ntwareka kwita Hennessy tukayita ndatega zivamo kuko yatsiga bigani kikomeye irakomeye yatsiga bigani nzakubwira ibyawe mu nkuru itaha ariko ndatega zivamo ibintu bya ruri gukora ku bintu byose gahindukaza hamo nibyo kurya ariko ntacyo reka tuyite Hennessy bar ni rushanwa rya basket riba buri mwaka hano mu Rwanda ndetse umukuru w'igihugu yatangaje ko abajoni bongereye ho indi myaka itanu itatu rigomba kubera kongera gukomeza kubera hano mu Rwanda twagize igisebo gikomeye ndetse n'agahinda kuba nta ekipe yo mu Rwanda n'imwe yaje hano Kigali yego ariko ntacyo ryarabaye rinararangira ariko kuva ibyo rushanwa ryatangira mwabonye umuntu witwa Ariakur akomeza gupostinga ibintu bya Hennessy ari yaku ni umukobwa mu byukuri umu influencer yego sibyo ukurikirwa n'abantu benshi ha uvuga ati amahoro y'inyabona agenda arabakurikira ibyo ateza pe namahana rateza oya namahana ageteza eh namahana ageteza amahoro masa kabisa abandi bakamukurikira bitewe n'ubwiza bwe abandi bakamukurikira bitewe na filime akina abandi bakamukurikira bitewe na personalities ziwe yego hanyuma rero numwe mu bantu arya hari company yigeze korana nayo kwamamaza yavuba hangaho umuntu yibuka vuba numba ntayo aha nabyo biri mu bintu okay turaza kubigarukamo akaba inshuti cyane n'umuyobozi w'Akagera business group umuyobozi w'Akagera akagera niko kimporting cyase kazana mu Rwanda ibyo kunywa bya Hennessy na Moet bivuye mu gihugu cya Kenya nezaturwasa uri kubyumva hakaba umugabo witwa sinzi nawe somo Juma Jacks cyase ni Juma Jukes cyase ni Juma Jicks sinzi uko ririya Jukes babisoma wakaba asanzwe akorana na Hennessy kuba mubonye mu Rwanda bamubonye bibajije ikintu yaje gukora I Kigali yego ndetse benshi bamubona avibinga cyane cyane na Ariakur but say ari kwisayidira cyangwa ariko sibyo yararimo yari muri gahunda z'akazi ndetse hari n'umubano wihariye wa Hennessy na ambassador Ariakur Juma Jacks kuko asanzwe akorana nabo bamubaza mu gihugu cya Kenya bati ninde muntu mu Rwanda twakorana cyaze kuko hari gihaba inama yenda abantu bashinzwe marketing niki mu Rwanda ariko bagasanga ibyaho biritwara kunywa Hennessy turabyerekana abari inkuru imwe mu masezerano witwa Kenny Sora sinya haba harimo na Hennessy yo kuririmba yo nyine yo ntagwa mutumira nta Hennessy kandi akabifotora akabyamamaza abagiye mu kabari wese wicaye imbere y'icupa rya Hennessy arafotora nange akongiye kuzajya mfotora nawe ngo ejo nibwo bwa mbere wayinyweyeho nanyweye Hennessy yakore bibiri pundi tiyabimbwiye mu kiganiro ngo wari uri kwiyamira ngo wanyweye Hennessy nonese niba abantu z'abayipostinga ninde wo kutabivuga urumva baravuga ati ko mu Rwanda ibintu byitwara ni ngombwa ngo twishyure abantu kuduha serivisi y'ubuntu ahubwo n'aka kana abanyarwanda tuzakagire kwihagararaho abantu bari kuduha serivisi y'ubuntu tujye kuyishyura nkande
atari ko reka dushake nk'umu influence umwe cyababiri twakorana yego hari muri iyo nama mu gihugu cya Kenya icyabaye mu niki witwa Juma Jax cyase Juma Jix sinjya Juma Jux sinzi uko babisoma rya nyuma kubivuze bwa nyuma ni incuti yakadasohoka y'umuntu witwa The Bane yego yaravuze ati hari umuhanzi wigeze gukorana na Belel kwa bakuyakoraga ubuntu ariko icyo gihe siyakoraga ubuntu sinaga gukoraga ubuntu yakoraga bamwemeraga kumuzanira inzoga ze mu bitaramo bye yemerewe inzoga za buri wa gatanu zo kunywa zo kunywa kandi ari umurokore ehe ni kwa kundi nyine inka igwa utarya inyama ikabwa imbere y'urugo rw'iwawe uri kubyumva ariko nandi igihumbi bamuhaga cy'amanyarwanda oya nta amafaranga bamuhaga bamuhaga inzoga muri ayo masezerano ariko nyine kame ntabwo ajya kuvuga ngo nari narasinye inzoga taza agaciro k'amaguru abyinira inzoga taza agaciro kumba gatayemo kujya ngo n'abantu bakamenye nta amafaranga yigeze asinyira kirangiye yari yasinye inzoga ko bagombaga kumuha inzoga numva ari esheshatu za buri cyumweru za buri wa gatanu ndetse baranamwemereye no kuzana product inzoga esheshatu yihitiyemo baranamwemereye no kuzana product ziwe for free kuri buri event akoze nuko nawe yakoze n'ikibazo icya kabiri uyu numwe mu bantu muri no minsi ukunzwe kuko bararebye akavuga ati se mikorere ye numuhanzi baramustokinga nibiki nibiki arimo arasinya ama contract menshi ebyiri arazifite mu kwezi kumwe beni buriya numwe mu bantu atajya biburira Nta buri imigozi muhambira n'impa uriya mutipe umupfumu warasengye oya n'ababyeyi buriya nawe utunzwe n'amasengesho ya mama wawe ni mama y'Imana reka nkubwize ukuri uzi ko umutipe n'umugihe yaramaraga imyaka ingada asohora indirimbo yasinye kontera ndabyuka miliyoni ijana yari afite agaciro ka miliyoni zirenga ijana kuko yasinye ibihumbi ijana by'idolari na Gorilla Games urumva ntiyari yarabu ntabwo ushobora kubura imigozi muhambira barangije baramureba jundi yasinye mu contract baravuga ati ariko se umuntu ntiko yasinye contract n'uruganda rucuruza inzoga baramubwira ati izi nzoga we yasinye na brand ntabwo yasinye n'uruganda turi kugendana yego ati yasinye na brand iyi ngiyi nta hantu yahurira no gusinyana na Hennessy nta kintu byakwangiza kuri brand yacu yego n'ikindi cya kabiri ni big brand kwamamaza ama company akomeye kuko yabugiye namuvugaga avuga ati uyu niwe muhanzi wa mbere mu Rwanda yego ati kumuha rero akazi ntako byaba bisa aha ari yakuru rero we azamate yego uwe yamenye amakuru ko umuyobozi wa Hennessy agiye kuza muri wihagarariye Hennessy muri Kenya agiye kuza mu Rwanda kubera connection ye n'umuyobozi w'Akagera Business Group ati wowe akazura gafite yego ari kubyumva ati turimo turaguteretera muri Hennessy nguwe ube wafata Mowete sibyo we brand ambassador wa Mowete apana Hennessy yo yari kuri The Bane Mowete iri kuri Ariakuru cyabayeho niki baraje koko baranabonana ndetse nuko ndetse nyuma baza kugirana ibiganiro bigaragaza umubano mwiza bagomba kugirana yego habayeho umugoroba uwitwa Arya mugi muntu bahana abantu kimubona abantu muboneka atari bagenzi banyu hariya kuri ntago ari mugenzi wawe yarabatumiye iwe ngo basangire ibya ni mugoroba wow. ibaze guhosting abo bantu ayo mazina kubyumva baraza kumbwira ngo makuru yakuye ngewe ahantu mba mwicaye harenze umwe mba mpari wewe numenya ngo wicaranye n'abantu barenze umwe n'uwo muri kuvugana
wagatatu bari nge bampari arabatumira ku mugoroba ndamutse ndebye kandebe neza itariki kugira ngo bajye bumva ko nibintu tuvuga atari atari uguhubagurika arabatekera rumva babwira ati murya kana kanaka Nkari hari ku itariki 29 z'ukwezi kwa gatanu yego mwaka 2024 Mhm araba hostinga ndetse n'ibiganiro biba byiza yego ariko hari mu kintu cyora kwita akantu kuburyarya cyangwa se akantu ko gushaka kuba batarabaye convinced na ba influencers kuko yagiye umuyobozi wa Hennessy yagiye avuganye n'uruhande rumwe hariho babwiye ngo nuruhe tutagira uza kuvuga ngo kuki ngo uyu bamutaye mu bigo hagati ya DBN n'uza nari yakuru uruhanye n'umwe yego hanyuma rero icyabayeho niki nyuma y'uwo mugoroba bambwiye ko ibiganiro biri tayari yego ndetse ko gahunda yo gukorana ari sawa yego ku mafaranga ari hejuru ya miliyoni 150 z'amanyarwanda ku mwaka hoya iyi periode yayo masezerano n'ubwo ndiye dusinyanya amezi 6 ndiye dusinyanya amezi 3 ndiye ayo ntaga ari amafaranga abantu bagiye banabyumva neza mu isinywa ya masezerano co nagaciro k'amasezerano k'ibihumbi 150 by'idolari n'ubwo ngo dusinyanye genda mu cyumweru kimwe ariko uzajya postinga post 10 ku munsi uzajya gukora interview 6 ku munsi yego n'ubwo nagaciro k'ayo masezerano ntaga rwa ngo ku kwezi uzajya uhabwa miliyoni 150 cyangwa bashobora kuzigwa mu byiciro wowe uhitamo akenshi murabyumvikana ugaye kama masezerano afite agaciro ka miliyoni 150 ugaye ati ngiye mfite akabanza nshaka kwiyubakira inzu mu yampere rimwe cyangwa mu mpaye 100 uri kubyumva so iyo periode niyo bayigira kandi hari n'igihe kibaho ukavuga ati rero tuye gusinanya imyaka 3 kubyumva kugaciro kama k'ibihumbi 150 kandi nta kintu tuzongeraho kabiri kuvuga ati imyaka 3 ntabwo nzanabonye izindi brandi ntabwo nzaragize gutyo kabibara hanyuma icyaje kubaho niki uwo muyobozi nta kintu yigeze ababwira mu ruhame mu byukuri cyero cyo kuvuga ngo tuzakorana yego ari gukuru hande rw'umwe n'urwundi amubwira ibye yego icyakabiri akamubwira yuko yakunze imyitwarire yabo icyaje kubaho niki bahawe invitation buriya bari binjiraga muri bar bari kuri invitation za Hennessy wow not ngo bar cyangwa se whatever no invitation buriya hari ibintu byo mugenda nima mujya muri arena ugasanga nka company imwe yafashe nka kazu kamwe naye nike ni urugero ikandi kazu karimo Hennessy akandi kazu karimo inyuma nuko nagiye kubona abandi bana bahifotoreza bakanataginga Hennessy kandi nta kintu ubundi baravuga ngo wowe zana umuntu abandi barizana uri kubyumva hanyuma rero baza kubabwira ko ibintu byagenze neza ndetse ko bazakorana neza ko igisigaye ari ugushyira umukono ku masezerano ndetse ko nibimara kunozwa bazahamagarwa bakajya ku ofisi za Hennessy hanyuma bakariho basinyira amasezerano mu kugenda rero inkuru irimo ni iyihe umwe muri aba yahawe itariki yo kujya guhabwa icyo bita MOU memorandum of understanding ni amasezerano imbanziriza amasezerano niko twayita pre-contract ariko ni nk'igihango mamugiranye cyuko muzakorana yego uri kubyumva ariko undi ahabwa urupapuro rwo kumushimira ndetse banamugira ko bazakorana ahazaza mu gihe kizaza turizera ko twazakora twamwumvise igisabwa ni ikirere
harimo urumva reka tujye tubwizanya ukuri hari igihe umuntu agira aba followers 100,000 ariko batari active mwo muri Thailand harimo muri Thailand harimo abashinwa batavuga icyongereza cyane harimo bari kuganiriza amungu wange afite miliyoni ifite 700,000 ose siyo mana ntafite abafollowers miliyoni irenga rega mukabagabaye irengaho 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 Sumana Emmanuel mujye kuri Instagram umva so aracyabakenera cyabarizana aya barizana kugeza kuri miliyoni 200,000 na likes akundi guze ibari abafollowers ubundi ugashyiraho posts z'ibintu bumva si baba active kagura ba Thailand ukabishyiraho muceri w'umutayiland Global Link Dedication Services ndakubwira ko bitakiri inzozi bitakiri inzozi kwiga imahanga gutemberera imahanga cyane nk'abantu bari muri sama yego ndetse bakakubwira ati wigoro tujya kukatisha amatike muri yisama rwose turimo turabafasha muri iyo service icyakabiri ndikubwira yuko umuntu ukeneye ku booking hoteli y'ahantu giye utazi ese uri gushaka admission y'ikigo ese uri gushaka full funded scholarship cyase kwiga nta kintu na kimwe wishyuye ese ukeneye service nyinshi zigeze zitandukanye ikigo cy'amake mugane w'Iburayi muri Amerika Aziya ndetse na Australia cyangwa se waba ukeneye kwiyandikisha ibindi ukabyikorera. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu turimo turandika abantu muri September intake. Uri kubyumva? Abana benshi banarangije. Hari n'abana babuze za kaminuza. Hari abo bahaye ibyo badashaka kwiga. Yego. Hano tuba tugufitiye fakulite nyinshi zigiye zitandukanye aho wowe uhitamo. Information and technology. Dentistry, sciences, pharmacy, e-commerce, nursing, civil engineering, computer science and technology, mechanical engineering, international economics, environmental sciences, accounting, food sciences, international laws, business administration, n'ayandi. Aya ngaya rwose araboneka cyane cyane kuri buruse y'ubuntu. Mujugu chubushinwa na mujugu chubuhindi. Vekuliwa wasikama wangu ngo turagushakira ngo buruse ngo yo muri Canada ngo turagushakira buruse ngo yo hehe. Boba abanje bakazishakira. Kwe turakubwiye ati ni mu Bushinwa no mu Buhinde gusa. Mwe mu gubyambira ufite kandi mu bindi bwo cyo tugufasha ni ukugushakira ikigo cy'amafaranga make ahwanye n'ubusuzuga. Kandi uwo twafashije no turimo tukomoka tuba turi tumutegereje. Utegereje iki rero duhamagare cyangwa se utwandikire kuri nimero 079 20 54 032 ubundi bigende neza. Cyangwa ukadusanga muri mezo Trésor hariya i Nyamirambo. Hanyuma rero abantu ubu ngubu ndi kubita abana bose bafite ukuntu nkarubatse undi si cyane kuno nabibatse sire abagani ya ndafite undi ni umubyeyi yego diru ya Henesi rero nuko iteye uzasinya wese muri bo nta n'umwe uzajya munsi 150,000 by'idolari muri periode y'ayo masezerano cyahino birakora ariko kavuga ko amahirwe menshi afite The Ben bitewe na Juma ariko nanone kandi ahubwira ati ubutumwa buruti ntumwa aho ubutumwa bwa ariya bwaciye naho harakomeye so bitaba ibyo bakabasinyisha bombi kuko no muri bar bari kumwe bombi n'ibikorwa byose babikoranaga bari kumwe bombi dore kari na product zitandukanye wenda za company imwe umwarigirwa na Mowete undari Henesi ibintu bikagenda gutyo muri rusange so ngayo nguko nyine ariko mujye mu credit abazikwiriye asabiye kuri Aria Cool
mwe mubihira inzu gabyo no kugera aho ngaho rwose uri umuntu wa danje even na ben nawe wagira umupfumu warishyuye kabisa ni mama w'umusengera umupfumu warishyuye umupfumu ishyuye ngo na krisize krisize we ni nkwa merci wo muri genius eh cha wa merci we ariko ni cyanda kurahika wa waratwite wangeze wange acyari muri stage ari muri stage ari kwigira kwa Melissa ariko ari kwigira kwa Melissa ni uri kumwigisha ubu ngo uri mu training ati dore ushinga hano na gutya hemberi bari reba ubundi bakizana kati bashimire rero yego rukafata uyu mwanya shimire bari kwikira gahunda za DCTV Rwanda chimera na Clément muri rusange yari operation Hennessy kwagurutse kuri The Ben tugaruka kuri Ariakuru ndetse na Juma Juxi na mandoro giye atandukanye bari muri operation muri rusange amari mara komeza bane namwe yone twari mu janvier imani barinde